Mbere yo kubwira umuntu wawe wese amabanga, uzibuke gano magambo. Mbere yo kubwira umuntu wawe wese secrets nangwa se amabanga yawe, uzibuke yano magambo. Abantu buzi nangwa se umuntu wuzi wari we wese w'inshuti yawe, munda muriwe hari umuntu muriwe utazi. Katubiremo gakeya kuko ibigori ntago birumva kano kajambo. Mbere yo kubwira umuntu amabanga gawe, uzibuka yano magambo. Icya mbere, umuntu wuzi w'inshuti yawe hari umuntu muriwe utazi. Rero kubwiyo mpamvu uwo muntu muriwe utazi agomba guhinduka. Umuntu uri mu nshuti yawe mu mutima gwe, umuntu uri muriwe agomba guhinduka. Yamara guhinduka akavuga yamabanga wamubwiye. Niyo mpamvu bavuga uti, hari umugani uri kuvuga uti, inda ntago yaremewe kubika ibiryo gusa. Ikindi hari ugundi mugani uvuga uti, ikigoryi kigaragazwa n'amagambo kivuga, kandi umunyabwenge agaragazwa no guceceka. Hari amagambo ugomba kuja wibikira weho nyine ubwawe, ntago ari buri jambo ryose ugomba kuvuga. Hari amagambo ugomba kugira ibanga kugeza upfuye. Dr. Elimao, The Dune TV, for edutainment and entertainment programs. I sign out. Let's meet in the next video. See!